umwami Kigeri wa gatanu Rwabugiri. Numwe mu bihangange bike u Rwanda rwagize mu mateka yarwo. Yararwaguye cyane kugira ubwo ibihugu bituranye narwo bisigara bifite ubwoba ko nabyo isaha n'isaha bishobora kwisanga mu maboko ye. Iminsi ni mitindi. Umwaka w'igihumbi 1894 ubwo abazungu ba mbere bagiraga mu Rwanda, Rwabugiri wahoze ari igihangange yaratangiye gusaza. Ntabwo yari agifite imbaraga zo kurwana no gutekereza bihagije ngo atekerereze ingoma nk'uko byahoze mu busore bwe. Abazungu baje mu gihe kibi, Rwabugiri wahoze rurasanira atangiye gusaza, asigaye asukuma niba ku mwami iryo jambo rishobora gukoreshwa. Cyakora n'ubundi abamuzi bavuga yuko atabuze kugerageza. Yari yaravuze yuko azarasanira u Rwanda kugera ku gitonyanga cye cya nyuma cy'amaraso. Ibingibi byo rwose yari yarabirahiye. Abazungu rero nk'uko mbikubwiye basanze atangiye gusaza, yugarijwe cyane n'ubwivumbure bwa hato na hato bw'umubiri we. Ariko kandi nta nubwo ari umubiri we gusa, n'abantu bamwe bahoze ari abantu b'ibwami cyangwa se abatware ngo harimo nabwo abari baratangiye kwivumbura. Aho ni imbere mu gihugu. Leta Zunze Ubumwe za Amerika nubwo ari kure ariko tugufasha guhahirayo mu Bushinwa, naho ni hakurya ariko ni mudutumeyo kimwe na Dubai. Dukorana n'amasoko mpuzamahanga kuri murandasi nka Amazon, Alibaba, eBay n'andi menshi. Bigatwara hagati y'iminsi 7 na 14 ngo ubone ibyo wadutumye. Turaba mbere muri shipping hano mu Rwanda. Izina ryacu ni Iguriro. Duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp kuri 0781 81 61 80. Nk'uko imigenzo gakondo y'ubwami n'umuco nyarwanda byabiteganyaga, Rwabugiri yagombaga gushaka uzamusimbura mu bana be, kandi birumvikana ubwo n'abana b'abahungu. Uwo nguwo yagombaga no gutangira gutozwa kuyobora igihugu hakiri kare kugira ngo atazaba ikigwari, nawe azagira ikirenge mu cyase Rwabugiri, ugakabaye umurago w'ingoma nyine. Igitabo cyitwa Defeat is the Only Bad News cya Arson de Forge kigaragaza yuko gusaza kwa Rwabugiri kwamubereye iminsi mibi cyane, ngo yahoraga abunza imitima yibaza ku ihurizo rikomeye ryo gutoranya umuntu wazamusimbura. Rwabugiri ngo amaze kwitegereza abahungu be bose ngo yararebye, nuko ashima imyitwarire ya Rutarindwa wari ugeze mu myaka 20 icyo gihe. Ahangaha turi mu 1889, haburaga imyaka 5 ngo abazungu bagere mu Rwanda. Hari benshi bari baragerageje kurugera amajanja bashaka kurwinjiramo barameneshwa. Ariko nanone ibihugu bituranye by'u Rwanda bwo abazungu bari bamimazemo igihe. Mu kubaza rero ku 1889 Rwabugiri yimitse ku mugaragaro Rutarindwa kugira ngo batangire kuyoborana, amutoza ibijyanye n'amabanga y'ingoma ndetse anamutoza uko ashobora gutegeka, nuko ahabwa izina ry'ubwami rya Mibambwe. Nk'uko amabanga y'ubwiru yabiteganyaga, nta mwami wari kwima adafite umugabe kazi, ni ukuvuga nyina umubyara wagombaga kumufasha kuba umuyobozi cyangwa gutegeka. Kenshi wasanga asa naho amwungirije cyangwa bategekana. Iyo nyina w'umwami yabaga yarapfuye, barebaga undi mugore wizewe wo mu miryango y'ubwami. Kenshi bakareba umugore utarabyaye cyangwa se umugore wapfushije, nuko akamubera umugabe kazi. Cyakora bashoboraga no gufata undi mugore runaka ufite abana, ariko nanone amahitamo menshi kwabaga ari ugushaka umugore w'umupfakazi, kwabaga ari ugushaka umugore w'incike. Rutarindwa rero nawe wari ugiye guhabwa ubwami ubwo wanabuhawe yabarizwaga muri icyo cyiciro. Yari imfubyi kuri nyina. Nyina yari yarishwe na Rwabugiri ubwe umwami. Byamubereye irindi hurizo gushaka umugore wizewe uzaba nyina w'umwana atabyaye, akamufasha kuyobora mu gihe azaba atabarutse. Nubwo umwami w'imaga ari imfubyi yashakirwaga nyina, ntabwo ari nyina ubonetse wese. Yagombaga kuba ari umugore ukomoka mu bwoko bumwe n'ubwa nyina nyawe w'umwami nyine. Ahangaha rero niho amakosa ya Rwabugiri yatangiriye, birangira ashyize umuryango mu bibazo bikomeye cyane. Byagejeje no mu 1931 ubwo Ububiligi na Kiliziya Gatulika bigaruriraga ubwiru bw'u Rwanda, bagasigara aribo bagena ugomba kuba umwami. Nyiraburunga ariwe nyina wa Rutarindwa yakomokaga mu bwoko bw'abakono,
bivuze yuko wari kuba umugabe kazi na none cyangwa se wari guhabwa Rutarindwa bamwitaga nyina w'umutsindirano. Birumvikana yuko nawe yagombaga kuba ari umukono kazi. Ariko ntabwo ariko byagenze. Rwabugiri yahisemo Kanjogera umwe mu bagore be ariko mu bwoko bw'abega amu inshingano zo kubera umuhungu we Rutarindwa umugabe kazi w'umutsindirano. Ubundi kingi kini kintu ubwiru bw'u Rwanda butajyaga bwemera yuko umugabe kazi w'umutsindirano agomba kuba afite abana bari mu mujyo w'abagombaga kuba abami. Ibingibi ubwiru bw'u Rwanda bwari bwarabiteganyije. Niyo mpamvu bavugaga yuko nubwo yaba umugabe kazi w'umutsindirano agomba kuba atarabyaye cyangwa se nanone akaba ari inshike adafite abana. Ingoma ni ingoma burya abantu bose bashobora kuyihirahira kandi nta witabera kubayihanganira. Nyina w'umutsindirano w'umwami yagombaga kuba adafite abana. Ku ngoma ya Rwabugiri kandi abega babakagara aribo na Kanjogera yakomokagamo bari baherutse gukumirwa kuba bahabwa inshingano zo kuba abagabekazi b'abatsindirano cyangwa se b'ingoboka kubera yuko hari bamwe mu bantu bagize ubu bwoko bari bamaze iminsi binjijwe mu bwiru bw'u Rwanda. Ibingibi rero byashoboraga guteza ikibazo gikomeye kubera yuko abiru basaga nk'abanyamabanga b'ibwami. Akenshi akaba n'ibyo bashobora gutegura ku butegetsi bw'u Rwanda umwami n'umugabekazi batabizi bakazabimenya nyuma. Ibyo ngibyo byose rero ntabwo Rwabugiri yabyitayeho yabirenzeho byose ahakanjogera inshingano zo kuba umugabekazi w'umutsindirano wa Rutarindwa. Byabaye akaga iryavuzwe rirataha ahiri ku butegetsi n'uwo yari yaragijwe aramwica. Ibyo ngibyo kandi byabaye iminsi mike cyane Rwabugiri akimara gutanga. Bivugwa yuko ngo hari n'abantu bamwe mu biru baburiye umwami Rwabugiri ko umwanzuro afashe ushobora gushyira igihugu mu kaga ariko uyu nguyu ngo abima amatwi. Bamwe banatangiye gukeka yuko Kanjogera yaba yararoze umwami kugira ngo afate icyo cyemezo. Ariko nanone ubwiru ngo bwabuze ikintu gukora. Babonaga umwanzuro ufashwe na Rwabugiri ari umwanzuro ukomeye nyamara kuwuhindura bidashoboka. Mu buryo butunguranye mu mpera z'1895 Rwabugiri yaratanze aguye iwushi ku nkombe z'ikiyaga cya Kivu aho yarakambitse we n'ingabo ze. Mu Rwanda hakwirakwiriye ibihuha by'uko yabayishwe n'uburozi yahawe n'abega. Bamwe bakomeje kuri Kanjogera umugore we abandi bakomoza kubiru babega bari bamaze iminsi bagiye mu bwiru. Ariko nanone andi makuru menshi ndetse menshi cyane akemeza yuko umwami atahitanywe n'uburozi ahubwo byemejwe yuko Rwabugiri yishwe n'uburwayi busanzwe nk'uko igitabo cya Deforge kibigaragaza nacyo. Nk'uko Rwabugiri yari yaramaze kubyemeza Rutarindwa yimye ingoma Kanjogera mubera umugabekazi w'akanya gatoya. Impamvu tuvuze akanya gatoya nuko muri ako gahe gatoya yarari mategura ubujya azamurika ku butegetsi akamusimbuza umuhungu we Musinga. Kanjogera rero igihe yari umugabekazi yarabonye umwanya mwiza yatangiye kujya inama na basaza be barimo abamenyekanye Karuhina Nkiko na Kabare bategura neza umugambi mubisha wari ugiye gushyirwa mu bikorwa mu Rwanda wari ugiye gutangira inzira mbi y'umuvumo ku Rwanda. Hari abanyamateka bemeza yuko iyi ngiyi ari yo coup d'etat ya mbere yabaye mu mateka y'ubutegetsi bw'u Rwanda. Ni ku Rucunshu Rutarindwa yimye ingoma u Rwanda ruzengurutswe n'ingabo z'Abadage bashakaga kurwinjiramo ngo barukoronize. Imbaraga nyinshi Rutarindwa yahise zishyira mu kubarwanya ahereye ku nkombe z'ikiyaga cya Kivu aho batoye abazungu yari kambitse ishaka kwinjira mu Rwanda. Gusa Rutarindwa ntabwo byamuhiriye kubera yuko hatakarije ingabo nyinshi cyane zirimo na bisangwa bya Rugombituri wari umugaba mukuru w'ingabo. Mu gihe Rutarindwa yararajwe ishinga n'ibibazo by'u Rwanda by'abazungu bashakaga kwinjira mu Rwanda ngo barukoronize uwakamubereye nka nyina Kanjogera we yarari mu bindi yararajwe ishinga n'undi mugambi mubisha wo kwikiza umwami kugira ngo ingoma ihabwe umwana we Musinga. Urupfu rwa bisangwa bya Rugombituri rwashyize mu kaga ingoma ya Rutarindwa ndetse bivugwa yuko uru rupfu rwajegeje bikomeye ingabo z'u Rwanda icyo gihe ari nabyo bishobora kuba byaratumye uruhane rwa Rutarindwa rutangira koroha kugera nubwo ingabo zicikamo ibice umwami akarinda apfa yitwikiye mu nzu. Impamvu
nuko bisango bya Rugombituri yari umugabo ukomeye, akaba umugabo mukuru w'ingabo kandi ingabo zumviraga cyane. Rwabugiri imbere y'uko atanga yari yaramushinze Rutarindwa, aramubwira ati "Nguyu umwami ugomba kumufasha, ugomba kumumenya kandi ukamurinda. Mu gihe cyose haba hari umuntu ushatse kumugirira nabi, ni wowe ugomba kubanza kubimenya ukamurinda bishoboka." Mu yandi magambo, bisango bya Rugombituri yari yarahawe igihango gikomeye cyane cyo kurinda umwami, ariko apfa rugikubita. Gupfa kwa Bisangwa byashagisha bikomeye cyane Rutarindwa, bihana imbaraga Kanjogera na bene wabo kugira ngo babashe guhirika ingoma ye bimike Musinga. Hari umugani abanyarwanda baciye yuko ngo amatwi ari mu rupfu atumva. Umwami Rutarindwa yagiye aburirwa kenshi yuko abega babakagara bashobora kumwirika ku butegetsi kandi bakamugirira nabi, ariko abyima amatwi. Birashoboka yuko ari uko wenda yari ari mu rugamba rukomeye rwo guhangana n'abazungu b'Abadage. Gusa nanone hari n'abavuga yuko ibingibi yabyumvaga ariko akabura ikintu yabikoraho. Yari kubikoraho iki se kitari guca igikuba n'ubundi mu gihe umugabekazi bategekanaga yari umwega w'umwakagara? Mu kwirinda ibi byago byose, umwami yigiriye inama yo kwimura ingoro ye akayijyana ku Rucunshu mu Marangara I Nyanza. Mu gihe yari ari kubaka ingoro nshyashya, umwami yabaga mu nzu isanzwe kandi itarinzwe bihambaye nk'uko bisanzwe ubundi bwami. Umunsi umwe hari ku gicamunsi Kabare, ubwo ni musaza wa Kanjogera, yafashe ingabo ze azerekeza ku Rucunshu bajya kurwana n'ingabo za Rutarindwa. Inzobere mu mateka zavuze yuko urebye mu bushobozi ingabo zanganyaga ubushobozi kubera yuko zamaze amasaha zihanganye habuze izinesha izindi. Icyo Rutarindwa yarushwaga ni ibijyanye na politiki. Urubanza rwabuze gica, Kabare n'ingabo ze bitabaza izindi ngabo ari nazo zahabije iza Rutarindwa. Ingabo za Kabare zimaze gutsinda, Kabare yahise afata mwishywa we Musinga wari ufite imyaka 13 gusa amuzamura mu kirere, avuga yuko ari we mwami w'u Rwanda uhereye ubwo ngubwo kubera yuko Rutarindwa yaramaze gutsindwa. Uko ingabo za Kabare zarushagaho gusakuza no kuririmba Musinga nk'umwami mushya, ingabo za Rutarindwa n'abandi bari bamushyigikiye batangiye kumuvaho gahoro gahoro bajya gukeza umwami mushya wari umaze kwima. Birumvikana kubera yuko bari bamaze gutsindwa, Rutarindwa amaze kubona ibibaye agahinda karamwishe karamwegura, afata icyemezo cyo kwiyahura. Uyu mugabo ngo yanze yuko ingabo za Kabare zishobora kumufata mu biganza, afata icyemezo cyo kujya mu nzu hamwe n'ibirango by'ubwami aritwika. Ni nako byagenze kandi kuri bamwe mu bantu b'umuryango we n'abari bamushyigikiye batifuzaga kuyoborwa na Musinga. Benshi bari barimo ingabo z'impirimbanyi z'umwami, abangaba nabo bari yahuye. Mu by'ukuri ni ubwa mbere mu mateka y'u Rwanda hari abaye ishyano nk'iri ngiri ryo guhirika ubutegetsi, umwami agapfurwa urupfu, hagapfa n'abantu benshi, amaraso akamenekera icyarimwe. Umunsi umwe hari inzu abantu bari basigaye mu muryango wa Rutarindwa bari bihishemo bategereje kureba ikintu cyiza kuba niba wenda ingabo z'umwami zishobora kuza gutsinda. Icyo gihe bari bari hamwe n'ingoma ngabe yitwa Karinga, n'indi minyago y'agaciro gakomeye cyane isobanuye byinshi ku butegetsi bw'umwami. Umwe mu bantu b'umuryango wa Rutarindwa amaze kubona ibibaye yafashe umwanzuro ashumika ya nzu abari bayirimo bose bahiramo. Amateka ya Rutarindwa n'abantu be naho ngaho arangirira. Byashoboka yuko gutwika Karinga byari uburyo bwo guhima Musinga kubera ko nta mwami washoboraga kuyobora u Rwanda adafite ingoma ngabe, ari naho havuye imvugo ya Kabare yamamaye cyane kugera n'ubu ngubu ubwo acyuriraga Rutarindwa ko haguma umwami naho ingoma ibazwa. Ibi birazwi, haguma umwami naho ingoma irabazwa. Musinga yimye ingoma mu buryo bwemewe mu kwezi kwa kabiri kw'igihumbi 1897. Hari hashize imyaka ibiri ubutegetsi bwa Rutarindwa buvanyweho, Kanjogera amubera umugabekazi. Abatemera Musinga icyo gihe muri iyo myaka ibiri basaga naho bamaze kurangira burundu ibwami. Abataraguye ku Rucunshu, Kanjogera yakoze ibishoboka byose bicwa uruhongohongo. Mu bishwe harimo n'abiru bagaragazaga yuko badashyikiye Musinga, kandi Kanjogera atekerezaga yuko abo ngabo bashobora kuzihimura mu gihe runaka. Ubutegetsi bwa Musinga bwahise butangira kujya mu mishyikirano n'Ubudage bwari bushyashya buje gukoroniza u Rwanda. We na nyina bemera kuyoboka Ubudage, nabwo bwemera yuko buzabarinda abanzi.
ibintu byaje kuba bibi. Abadage bamaze kuva mu Rwanda mu 1916 bagasimburwa n'Ababiligi. Ababiligi bakigera mu Rwanda ntabwo batinze kubona yuko Musinga adashaka kuyoboka. Nabo rero nta kindi bari gukora bamwambura ububasha bwose yari afite mu gihugu. Kugera n'ubwo bamusimbuje umuhungu we Rudahigwa bamaze kumwirukana mu Rwanda mu 1931. Musinga yabaye impunzi imyaka 13 yose yaraciwe mu gihugu kugera mu 1944 ubwo atangaga aguye imoba muri Congo. Benshi bati uko umuntu afashe ubutegetsi ni nako agomba kuburekura byanze bikunze. Uwicisha inkota nawe ashobora kwicishwa. Abantu benshi iyo babonye uburyo Musinga avuye ku butegetsi bahita banibuka uburyo nawe yabugiyeho. Abugiyeho nyamara nyina Kanjogera na banyirarume babanje kumena amaraso menshi no kwica umwami. Muri coup d'etat yagumye mu mateka y'u Rwanda kugera n'uyu munsi yiswe coup d'etat de Rucunshu. Leta Zunze Ubumwe za Amerika nubwo ari kure ariko tugufasha guhahirayo mu Bushinwa naho ni hakurya ariko ni mudutumeyo kimwe na Dubai. Dufite n'umwihariko wo kugutumiriza imodoka muri Canada ikakugeraho vuba. Izina ryacu ni Iguriro. Dukorana n'amasoko mpuzamahanga kuri murandasi nka Amazon, Alibaba, eBay n'andi menshi. Bigatwara hagati y'iminsi 7-14 ngo ubone ibyo wadutumye. Turi aba mbere muri shipping hano mu Rwanda. Ku kiguzi kiri munsi y'amadolari 2000. Turaborohereza mu kwishyura 50% gusa mbere. Anduka zayishyura umuzigo wawe wageze mu Rwanda. Duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp kuri 0781 81 61 80 cyangwa udusure kuri website yacu ya eguriro na e2 eguriro.com.